ngo yamye avuga ngo ibi byose mfite mu ntaco bimariye mu Rodekaya kiri ku irembo. Umugore yamye asimba abagore nabo utabitondeye hari ukuntu baza bashobora kwama bakugira gutya. Umugore yama amubwira ati ibyo bireke atamugenda uje ku mwama umusabe Mordekayi ati numara wa musongoza umushombwe. Iyi mishombwe ga yose ni igihe cya Nihamane niwe wayizanye, kandi barimo gukeka ko ari nk'igiti cy'agasasa cyari gitangiye guhonga kandi nizo bizo bishaka ngo aragisongoza urusongorero ruresha gutya. Warambwira ugende ngushinga igiti cya mikono 50 ngo gisongose ngo numaruje gusaba umwami Mordekayi amaze nguze wa mukimushitaho. Hamani yamavuga ati iyo nama ati iyo ni sawa, ariko ngo amare abaga kera yumviye umugore nabaga baza bumve ko rimwe na rimwe yamabara aramumve yaravuze tubwo gavuze ibyo avuze nibyo. Noneho tamba ngo amare wumve umutima mubi yagiraga neza ni nk'uyu wa uyu mwana wo kwa se wabo uyu bitakwira. Yamye avuga ati nishe Mordekayi wenyine ntaco byomarira kubera gakera ngo yari yamenye ko ari Abayuda. Aho yamavuga ati mupaka Abayuda bose bazoshire bashire bave nibwo nzoshigwa nkaruhuka. Yamagenda kandi ntibwabwenge yamye agenda ngo ashike ku mwami uyu mwami Ahasuwerusi. Yamye amubwira ati mwami ati hari haramoko yatatanye muri kino gihugu akwira imishwaro ati kandi ayo moko ubwo bwoko ntabwo buhujije amategeko n'ay'abandi ati ntibuza bunakurikiza n'amategeko watanze. Yamumuregaga gacunganisha ubwo guhuza umukono abantu bacunganishaga n'ico bye byahereye abo bose uzubona bacunganisha bafite ico bafana na Hamani. Ati none ubwo bwoko ntaco bumaze rero ntanico bwunguye. Ati none nimba umwami abyemeye yose inyitegeko tukabamaraho tukabamara nuko ababwiye umwami gutyo. None kuberaga ko yari atunye kandi ngo mareye amagana avuga ngo azozana ngo amafaranga ngo inzovu ari inzovu ga yabaga ari menshi yarenze warayimbwiye ubushize ndyamye avuga ngo barazaga baharura ngo yaba myinshi bahetse. Yamye avuga ngo azozana ayo amafaranga ngo yashire mu bubiko bw'ubwami ngo ariko ngo Abayuda bishwe bashire. None kuberaga ko umwami yamwemeraga cyari gisonga ce yamye avuga ati nubundi ga ni wewe yamakura mu rupeta urupeta ga none niko yari nk'ikashe. Iyo bakoraga ibintu bakandika bagakubitaho ikimenyetso cya gwa rupeta g'umwami ni nkaho yageza bagasinya. Yamye rukura mara mubwira ati nguru ati iyo nzovu yawe wari gutanga ayo mafaranga uyagumane uyigumanire atasigaye ubwo bwoko ndabuguhaye ugende ubugenzo ushaka kumba umwami nti yari yakamenyaga ko mukiwe gari ari muri ako era amakoze aho ngaho ndi mukuhagera nyine nkama mbanza nkuzuzwa. None ngo amare amaze nyine kubibwira umwami gutyo Mordekayi umwami Hamani yamagenda kubanditse yamye avuga ati ibi bihugu byose 127 muza mwandikira igihugu mu rurimi rwacu kugira ngo abantu babyumve neza ntibavuga ngo ururimi rumwe habagamo abantu bari tofauti. Yamye avuga ati abantu mu rurimi rwabo bumve bino bintu babihabwe neza. Abanditsi baranditse inzandiko ntibigeze batinda bamye bazijana bagenda bazitanga abayuda bishwe bashira ariko ngo aho bageze nyine hari Abayuda bakama bagwa mukanda. Mordekayi akibimenya ngo yamye yambura amahuzu yari yambaye yamye yambara ibimbo tera. Ese niko baza bavuga ngo yambara ibishwambagara ese niko ibigunira nibyo bishwambagara nibyo ngibi ibimbo tera bimwe twano bagabo baje guhingira ya ruguru none bazaga kuduhingira hari amahuza amwe bambaraga mukavuga ngo ni imbotera yo kujana mu murima ngo yamye yambara ibigunira mashi byashize imbotera inshanyagura ngo yamye abyambara yamagira gutya no mu gihagati ishushanyo byarangaye ku irembo ry'ubwami
noneho abantu ngo baratangara ngo aho hantu nta muntu wageze uhagera yambaye ibigunira Mordekayi ngo yamye hasa noneho ngo akihagera ngo yama yamiriza n'ijwi rirenga ry'umubabaro aramiriza arataka ijwi ry'umubabaro arataka kabisa ijwi ababaye cyane ese umuntu yogira gute wataka wogira gute kandi gano uko twataka kandi twahaye twishwa se aya twataka ariko igihe kizogera noneho ngo amare aba inkone z'ibwami ziramubona ngo zimubone bamye biruka bamye bakizwa n'amaguru bariruka bamabwira Steri baramubwira ati Mordekayi yari hano mu mugwa yambaye ibigunira amakozo yambaye tabaho amase ngo aravuga n'umwana w'umukobwa uyu mwana w'umukobwa ngo arababara ngo agahinda karamufata arababara arababara buruko agira ngo yamyohereza indi nkone yiwe umwami yari yaramuhaye ngo aramubwira ati fata n'amahuzu ugende ushire Mordekayi yambare akuremo ibyo bigunira aragiye ngo abimukoze Mordekayi yama bitera igipaso yamumubwira ati oyaye ataye amahuzu sinyashaka ati sinyashaka sinshaka kwambara n'amahuzu basubiyeyo babwiye Siteri noneho Siteri gayamye asubira kandi afata wa wundi aramubwira ati tafazari ugende ubaze Mordekayi kandi umwihanangirize umubaze ati sibyo byabaye niki kandi byatewe niki nuko nyine yavuze aragiye ngo ashike nawe yamagenda bibiri zivuga ngo yamye asanga Mordekayi ku karubanda yamye agenda musanga ku karubanda ngo ashikara mubaze Mordekayi yamamubwira uko byagenze kose ngo amare aramubwira tuku tugiye gushwa tugiye gushira inzandiko zasohotse ngo amare yamamuheza n'ubwo rwandiko aramubwira turi rwandiko ugende urusomere mu Siteri ati kandi numara kurumusomera umubwire ngo agende aje imbere y'umwami amwinginge yitangire ubwoko Siteri nawe ararusomye ngo amarega yamamutumaho aramubwira ati rero kuja imbere y'umwami wabo umugore wabo umugabo utahamagawe igihano ni kimwe kihaba nuko guca ijosi nuko Mordekayi nawe yamasubiye kandi atumye wa yankone bari bayizungurukije cyane yari kwivahikaje yavikaje irazi aramubwira uko Siteri amubwiye Mordekayi yamyamubwira ati wa mwana w'umukobwa we ati ntubwiraga ngo niwe uzorokoka wenyine kubera kuri ibwami ati kandi nuceceka ntakizabuza abayuda ngo abayuda gutabarwa kandi uko nari nkazi naho niho yari vugiye aramubwira ati ntakizabuza abayuda gutabarwa ati kandi nuramukucecetse ati bazatabarwa ariko wowe n'inzu ya Sumuzo muzoshira kandi Mordekayi nawe yari muri iyo nzu yasega bavukanaga ariko ngo amare yamubwira ati wenda ntubizi ati gitumye aho ngaho ati kwari ukugira ngo uzogire ishukora mu gihe gisa niki nuko yamubwiye aya mateka arimo kwa mahura na yacu kuri kw'Imana ndimo kuyasoma nkabanza nkazamugwa ngatsikimbwa ngatsikimbwa nuko noneho Esiteri ngo yumve ukuntu Mordekayi yatumye kandi yamwubahaga yamye avuga ati ibi bintu ndabyo noneho Esiteri yamasubira atumaga wa muntu aramubwira ati genda umubwire ngo abwire abayuda bose barishushane biyiriza iminsi itatu n'amajoro aya atatu nanje niko nzobigenza n'abagaragu banje ati nimara ku munsi wa gatatu nzogenda nje imbere y'umwami nirengagije itegeko ati kandi nimba ari ugupfa nzapfa yamamaramaza ahantu harafashije kuri kw'Imana Mordekayi baraje baramubwiye ngo yamye agenda yivuta mu bayuda barishushane bamye bigiriza umunsi wa mbere umunsi wa kabiri ngo bigere ku munsi wa gatatu Esiteri yamagira gutyo arambara ariteguye arambara ngo yamye asohoka aragenda noneho ngo asohoke ntiyama yinjira mu rugo rw'umwami gutya noneho ngo yamye aca nko mu kuyidirisha yamye aca uruhande rw'idirisha araza no mu ruhavu kuvugaga ngo yavuye gaho yarare akaza yicishaho kugira ngo umwami abanze amurangire nuko yamye aza aca mu ruhavu ngo agere mu ruhavu arahagarara umwami nawe ngo yari yicaye mu kirambi nyine ngo ahaye areba hanze ngo agira atya yamamura gukwa ngo amurabukwe noneho ga ngo yabonaga yageza yamamutunga inkoni gabisobanura ngo akire kuko wajagayo atahamagawe itegeko ngo ryari ukwicwa ariko iyo umwami yamurabukwaga akamutunga inkoni ngo byabaga bisobanuye ngo akire nimumureke ngo yamye yinjira ngo ashike yamye umwami yamamubaza ati Esiteri niki urifuza iki ati niko ushaka
No no kumutonesha ngo yamye amubwira ati nubwo yo bari umugabane w'igihugu canje ndawugo atuvuga ico ushaka abakore bo bwenge ntiyigeza ahubuka yamye amubwira ati noneho oya yenti yigeza amubwira uwo mwanya aramuretse nyine baricaye ngo amare yamye amubwira ati nimba umwama akunda kandi akantonesha ibyo mvuze akabishima umwami yari kavugaga nuwo nubwo niwe yari kwabwira ati ejo iwe na Hamani bazozane mu nkera noneho ga mu nkera ga niko mu nzu ga yiwe ati nzabitegura ati ni nabwo nzavugaga ikingenza Esther asubiyeyo noneho ngo buce baraza umwami ga yamavuga nyine baba barabyumvishije ka nuko noneho muri iryo joro ga buri buce baje bazoja ku mu nkeraga bazojaga mu nkera bazoja mu nkera umwami ngo araryama buri bitotsi aburi bitotsi ngo amare kubura bitotsi asabye igitabo ngo ararasoma noneho gacaga igitabo babagabo banditse dore naha no kuvuga ngo nabagabo babiri barindaga urugo aba ni babandi twabonye ese saba ibari hano muri 20 dore ngaha abagabo babiri ngo barindaga urugo none abo bagabo babiri baraza ngo bashike batangiraga kugira ishari ngo baravuga ngo bazishe umwami Mordekaya baritaye mu gutwi ngo arite mu gutwi yamayiruka nkaribwiye Esiteri Esiteri nawe aribwiye umwami noneho ngo bakore ubugezunzi basanga aribyo koko bari bagiye kwita umwami babagabo ngo bamabishwa noneho ngo bamare gupfa bamafata rya jambo bajyandika mu gitabo yajoroga bucaga bazoja mu nkera Hamani n'umwami umwami ngo yikoze kuburiri ibitotsi birabura uko ga kubura ibitotsi byatangiye kera ni gihe ca Ahasuwerus byama bibura urimo kubibura ni gihe ca Ahasuwerus niho byatangiriye noneho ngo amare kubibura yamye asana aso asaba igitabo ngo bamusomere barasomye bararambuye baguye ga ngo ku muntu ngo waburiye umwami agiye kwicwa ngo amara umwami yamasimbi we ntiyageza nasoma bageza bamusomera yiryamiye yamavuga ati so mugumaho atuwo Mordekayi hari ikintu yoba yaragororewe yarahawe kubera ko yakoze ico kintu abantu bamye bavuga ati atoya suyu bahaha atabahano ku numuzamu yafanye kare kwese abahise umwami yamagwa mu kanto atabaha kwizamu nuko noneho ngo amare ico gihe nyine bukeye umwami yamabaza ati se nindugeze mu ninde uri mu rugo ati ninde uri mu rugo bamye bavuga ati ni Hamani ni uhageze nawe tamba nawe yarahageze ga bagiye ga muri yakoraga muri yankera yamye ahagera ngo ahagere babajije ati se ninde uri mu rugo baravuze ati Hamani ni uhageze ati ni mumuzane araje ngo ahagere umwami aramubaza ati se ati uwo mwami akunze kubaha aho yo niki yo mukorera akamagiraga ngo niwe wabitoye ubugira ngo mwari muri kumwe noneho ngo wavuze ngo niwe ga umwami yatonesha niwe yatoneshaga noneho ngo avuga ko kantu ngo yamagiraga ngo niwe neza yamye avuga mutimaga aho ga yaraketse uko ga gukeka kose uri mu kubona ni Hamani wabitangiye gukeka ni kubi ngo ari umugabo umwe ngo waketse izo zo simbivuze ngo yaraketse ngo akeke ibintu bitari byo ngo yamakekera umugabo waho muri uwo muhana akeka nabi Hamani yaketse nabi noneho Hamani ngo yamakeka aravuga ati byo ari byo byose ta uko gaho ni mu mutima na bibiliza ya mibivuga ko ari mu mutima yabitekereje ngo yamye avuga ati hari uwundi muntu umwama akunze kubaha natari njewe yamye avuga ati umuntu umwama akunze kubaha ico uwo mukorera uwo mwambika imyambaro umwama azayambaho ati wamara kuyimwambika ukamwambika ngo ukamutegurira ngo ni farashu umwama azagenderaho ngo nayo ukayitegura ngo wamara ugafata umuntu ngo umutware mukuru ku bandi bose ngo akaba ari ugenda umuhetse ngo yamara agafata za mikoro z'indubi zijya wavuze ngo akayifata ngo akamagenda avuga ngo mu mudugudu wose wishushane ngo akamagenda avuga ngo dore uko ngo umwami akunda
kwa mugenzereza ngo kuvugaga ngo mukuye mu minenge uramurengeje ukamuri ukamubingo kabingo ukagaruka za bakeke ya mubiri uzuheraga ko mubizi ko mubizi ukamuzamukana kabingo ukazaza agakekeza hehe marango yose ugahuka indondo ugenda uvuga uvuga kandi gayamye avuga ngo te akagende havuga umuntu woroheje ati umutware wa undi mukuru kubandi umwami ga nawe kurya yari uwambere kandi ngo ari abantu bake ngiyo havugaga ikintu bazaga bacubaha cyane none ngo umwami yamye amubwira ati ntubona ibyo uvuze ate hatavuyeho nikintu nakimwe ni amufata amahuzu wamufata n'iyo farashi ufate na mikoro wowe ari bo buba wamumanuka hano hasi ku rugi urebe Mordekayi ibyo bintu uzose uvuze wamubigenzereza ko Mordekayi ugenda ubikora gutyo uko mvuze udakuyeho nikintu nakimwe cyari cyarabashijwe se oroha nuko isha iryinyo yamarishira kuri indi yamye afata mikoro amuhetse Mordekayi inyuma ku ifarashi n'amahuzu y'ubwami bamye bagenda umujyi wose ati dore uko umwami akunda nuko aza mugenzereza nuku umujyi wose barawumaze baragarutse Mordekayi yamye asubira kuri rya rembo tegeza hafa yamye asubira ku irembo niriwe azengurutswa azengurutswa yaraguye agacuho ugicaga ariho ugenda avuga ariko umutima arakaye utima yararakaye uhaye wamyugira gutya nuko noneho ngo amare amazega kumushitsa aratashe ngo amarega gutaha yamabwira umugore ati muzi byabaye ati niriwe nzungurutsa Mordekayi gutya ayamabwira nyine kubyo bose umwami yamubwiye mu ruyaha noneho ngo amare kubibabwira umugore yamamubwira ati uriya mugabo niba ari uwo mu Bayuda ati ahubwo uzamugwa imbere ni kuko nyine uyu mwana bitakwira ati ni kuko yamubwira ati bariya bana ni abanyamurenge niba ari umunyamurenge uzomugwa imbere nuko icyo gihe nyine akiri muri ibyo ngo abibwami umwami yamatuma abantu bamye basa bama bamufata yagahundaga yarande vuga yo mu nkera na Esiteri birageze bamye bavuga ati nimugende muje kureba Hamani yatinze gaze tuje kureba umwami kazi bama baza baramujanye ngo bahagerega umwami atese asubiye mu bwa kabiri atese ni kushaka atuvuga icyo ushaka nubwo w'umugabane w'igihugu ndawuguha Esiteri yamye amubwira ati ati sinobasha kwicara mpayemo n'ubwoko bwacu buhaye ubugambanirwa ati cyangwa ubwoko bwacu bushire ndeba ati sinobishobora ati twagambaniwe ati kandi byibuze iyo tuja no kugambanirwa hagatangwa ayo mafaranga ya yandi gahamani yari yavuze ngo azoshira mu kiga gacu bwana akavuga ati ayo mafaranga yaje gutangwa atahubwa abayuda tubaba abagaragu tubabaja tubakorere ati nta kintu nari kuvuga ati ariko noneho umwanzi wacu ayo mafaranga yavuze ngo arayatanga batwice batumare ati kandi dore ko ntanishu atobasha kwishura umwami ibintu yishe umwami yama umutima nyina karabzo kararabza ngo amare umwami aramubaza ati se ninde wabashije kwifatira uwo mwanzuro nuko nyina umwami yavuze ngo amare Esiteri yama avuga ati uwo nta wundi umwanzi wacu ati n'uyu gica kibi Hamani nkuko bufata umwana w'umukobwa hano w'umunyamurenge bakamubaza yo kwa mavuga ati umwanzi wacu gito ngo uyu n'uyu bitakwira ntibitakwira kandi niwe wazanye ibi byose kwirirwa yo mungana hari yasukagira ngo aroroshe nuko umwami yamye asohoka ngo yamasohoka yiruka n'umujinya yamasohoka arakaye aja mu murima ararakara ngo aja mu murima ararakara aho ga niho umwami ga yaramenye ko se niho yaramenye ari umuyobuta kandi ga niho yaramenye ko gica kibi ari we w'umwami akajyama byibukaga aravuga ati Satani bavuga ngo azuzana ayo mafaranga mu bubiko ngo muheze ubwo kabugabize kumbe n'ubwa ba Esiteri yamye asohoka aja mu murima arahagarara naho agisohoka tamba yamava ku ntebe yari yishayeho aza yegera Esiteri gaho yarari ngo kugo ni nko ku gitanda niwe yari yicaye gabandi bicaye ku dutebe noneho ngo aza ashaka gupfukama ngo asabe imbabazi noneho umwami ngo yinjire mu nzu ngo yinjiye mu nzu yamye asanga
uyu mugabo Hamani ngo ari kugitanda cha Esiteri umwami ngo yamye ikorera amaboko aravuga ati se none uhatangiye agiye no kuja gufata umwami ku ngufu umwami kazi ku ngufu mpaye mbireba no giburumu kubona ngo gufata ku ngufu tendance zazo zose zavuye igihe cha Hamani umwami ngo yarinje yamye avuga ati se agiye gufata umwami kazi ku ngufu mpaye ndeba nuko umwami ngo yamye avuga ati ngo hamahaza undi muntu ga umukozi w'ubwami umugaragu we ngo yamye navuga ati Hamani gasi nibyo gusa ati wiwe mu rugo hashinze giti cha mikono 50 ati yari yavuze ngo ico giti bazogishiteho Hamani Mordekayi umwami yamye naryo barari mu bwiza umwami yamye avuga ati nimukimushiteho mukizane ati nimukimushiteho kujya bazabavuga ngo ugwishigishi yararusoma wa mushombwe wa gasasa kahagahonga bamye bavuga ngo ari we bazawushitaho ari we wakibarije nuko umwami kazi Esiteri barasohotse baragiye noneho ngo amare umwami yamaza afata ibintu bya Hamani yamabiha Esiteri abimuha ububasha bwose yamavuga ati ibintu bya Hamani byose nibyawe Esiteri nawe yamye abifata yamavuga ati Mordekayi ubirebe urumva ukuntu Yesu azagira ukuga n'ibi byose urimo kubona batamba aba barimo kuguma kwigira gutya bakajeriya mu mashuri ishuri bakatubeshera amakuru yacu neza arasa na ya Esiteri na Mordekayi yacu namara kumera neza natwe ndabona ibi biti barimo kudusongoreza iyi mishombwe yose babasongoza ngo ni yacu bazoyibashitaho sinatwe gatuzoyibashitaho bonyine bazishitaho nuko dawe bamye bamuzana noneho ngo bamare bamye bavuga umwami kazi yamagenda aravuga ati rero mwami ico nsaba wama wandika irindi tegeko kandi ibi bintu kandi wamye ubihanagurega bivegaho inzandiko gakera zamaze kugerika antaraga wama ubihanaguraga kandi ga ibi bintu biveho ga batazotumara umwami yamavuga ati byo ngibyo mubifiteho ububasha ni mubyandike Mordekayi ngo yamabyandika yamabyandika nawe arabyandikaga aravuga ati aba bantu nimubareke nuko noneho ngaho gani nkaho nari nasomye nsa n'ubwarukiye ariko ni nkaho uyu se gica ntibaza kumushyira kuri ico giti byaje kurangira Hamani bakimushiseho ngo n'abana biwe bama babazana bose baramanika urugo rurashira rwamarushira urugo rwa Hamani n'ubu rwaragiye bama babamanika umugore kandi we wari umujanama mukuru niwe nawe bama mushitaho iruhande nyine iwe bari mu kuvuga ko bamushise ku gati kakagufuka gashaka ngo kumera kagurika ngako Mordekayi we ngo nako Hamani ngo kari agasasa kaye gahonga abo bandi bana babo sindi mu kumenya nimba barabashize ku migeti ariko bose nyine ngo bama babamariye ku mushito kubera nyine ibitekerezo bibi byo kugira inzika byo gutekerereza abandi bantu nabimukana babeshera nta nico babatwaye ndubona aba bose abo ari mu kubona batwegiraho gutya uhagarare ibintu kugira ngo zirenga bajanye zizogaruka habe nubwo zitogaruka ari ziriya bajanye ariko ziriya zonyine zizo amaraso yaza zobashita ariko ga amaraso y'inkasiyo cyane nk'ayabantu aba bantu kuba arimo kwirenza abantu bakajiriya hejuru bakaja kubesha kugira ngo dushire bakama babipanga bakavuga ngo dushire kurumva bitandukaniye he n'uyu mwene se wabo Hamani ese nyine n'abantu gana abantu bona rwana inkaba zishaka hiki ntibwabwenge ni nka kwa kundi gahamani yavuze ngo aratunze aratunganiwe yarabyaye yagize gute ngo ariko ababajwe ngo n'umuzamu Mordekayi wari wambaye ipataro icitse ku mavi ngo niwe umubabaje umuntu uri ubwami uvuze ugera ubwami nta audience asabye nta ruhusha izi nkuru nuko barimo kuzikikiza barimo kuzitanzira none ga ni nkaha nari ngarukiye nimbaga nawe wogenda ugasomaho ugakomerezaho tukazosubira tugahura ukambwiraga nimba reka tuzosome nimba twaba tuzirekeye aha tuzosome turebe noneho gukunda Mordekayi na Esiteri baje gukomeza ubutegetsi
oyeye nuko noneho butahaga tuzovukana turebe tugume dusome turebe amakuru y'aba bana ariko aya makuru yaranshimishije amakuru ari mukomera neza yaranshimishije cyane kandi ibi ngibi nibyo biri mu gutanga isomo bikampani icizere ko ntaba batamba abandi nabo bizorangira rongo niko bizogenda ndimo kwamye mbibona ndimo gusoma ino nkuru neza nkama mbona ari Esterigan wacu na Mordekai nanone arebaga izi ngabo zo kwa Hamani kamye mbona nabo niko bizorangira oyeye nuko kandi mwari mukoze kuza waje nyine usanga ndimo bitavuga mutabari gusoma twasoma tukagira n'ubundi mwari mumeze mute oyeye hano turaho nararwaye nukuri ko se ndagumye kurwana ndimukwana ndi noneho bigahera ha imisonga igakubita umugongo usinukubwira urabona ahangaha nyina harimo kwa Mahasana hari igikomere uko nyine nukugira gukena negama nabi ngama ngaruka n'ubusaza aya nuko oye murakoze tusohoke tugere hano hanze tuje ku gatorero dusanga abandi nari nishaye mu nzu umwanya munini cyane sasa